Iki ni igice cya gatatu cy'inkuru ya Luna. Igice cya mbere n'icya kabiri, niba utarabashije kubibona, ndaza kubipininga muri comment kugira ngo nukunda inkuru uze guhera ku gice cya mbere. Nguhaye ikaze kuri Iyungure BTV, ngusaba gukora subscribe niba aribwo bwa mbere ugeze kuri iyi channel. Serge yaramwitegereje araseka, aramubwira ati: "Yego, bibaho." Serge yaramusezeye, ariko wabonaga Luna adashaka kumurekura. Serge yahise amwiyaka, yinjira mu modoka arataha. Luna yasubiye mu nzu ari kubona atishimye. Ababyeyi be baramwitegereje, bamubaza icyo abaye, ariko ababwira ko ameze neza, nta kibazo. Bumaze kwira bagiye kuryama, ariko Luna ntiyigeze asinzira. Yaraye atekereje ijoro ryose, yibaza kuri Serge. Mu gitondo izuba rimaze kurasa, Luna byamwanze mu nda, yigira inama yo kujya kwa Serge kumureba. Yafashe imbwa ye baragenda, bageze ku gipangu basanga harafunguye, barinjira. Bagezemo imbere babona Serge na papa we na mukase wa Serge bahagaze muri jardin barimo kuganira. Mukase akibona Luna yahise arakara cyane, aramwegera, aramukurura, aramubwira ati: "Ni iki kikuzanye hano?" Luna aramusubiza ati: "Narinje kureba Serge." Mukase wa Serge aramubwira ati: "Ngiye kukubaza kandi unsubize utambeshya. Ukunda Serge?" Luna aramusubiza ati: "Njyewe..." Ataragira icyo arenzaho, mukase arongera ati: "Ukunda Serge?" Luna ati: "Ndamukunda kandi cyane." Mukase aramubwira ati: "Ubu ntubona ko wasaze?" Papa wa Serge yaramwegera, aramubwira ati: "Rekeraho." Abwira Luna ati: "Wa mukobwa we, icyiza ni uko wasohoka ugasubira iwanyu." Serge yahise yegera Luna, amufata ukuboko, aramubwira ati: "Bihorere, ntiwumve ibyo bavuga." Mukase arongera ati: "Icyiza ni uko wasubira mu mwobo waturutsemo, ukareka gukomeza kwishinja kuri Serge. Uranyumva neza?" Luna yaramusubije ati: "Ntago nishinja kuri Serge, ahubwo ndamukunda." Mukase wa Serge ati: "Ndakuzi neza, ugenda wishinja ku basore bose ngo urebe ko bakugirira impuhwe. Ntujya unamenya n'urwego uriho ngo usange ingegera ngenzi zawe." Serge mu burakari bwinshi yahise abwira Mukase ati: "Ushobora guceceka?" Mukase yaramwitegereje, aramubwira ati: "Serge, uracyari muto ku buryo nta mbaraga uragira zo kwita ku mbwa n'imbeba." Ahita asunika Luna cyane, aramubwira ati: "Ndavuze ngo mvira mu rugo." Luna yarababaye cyane, ahita ahindukira agiye kugenda, ariko Serge aramukurura. Ahindukirira Mukase, aramubwira ati: "Aha ni iwacu, mfite uburenganzira bwose bwo kwakira uwo nshaka. Niyo mpamvu Luna agomba kuva aha ngaha ari uko mbishaka." Iwabo wa Luna nabo bari barimo kwibaza aho yazindukiye. Nyirakuru ati: "Ashobora kuba yagiye koga, dore ko abikunda cyane." Sekuru nawe ati: "Cyangwa yagiye kureba wa muhungu, ko nsigaye mbona mutekerezaho cyane kuva yamwemerera ko azajya aduhereza ibyo kurya." Hanyuma nyirakuru aramusubiza ati: "Nabonye Serge ashobora kuba ari umwana mwiza." Sekuru nawe ati: "Yego, birashoboka, ariko njye mba nifuza ko baba inshuti zisanzwe, ntihagire ikirenga kuri ibyo. Sinifuza ko ibyabaye kuri mama we nawe byamubaho. Sinifuza ko uriya muhungu yamufatirana akamwangiza, hanyuma akamujugunya. Urabona Luna yabaho gute? Turashaje, nta kintu na kimwe dushoboye kumufasha. Byaba bibaye agahinda gakomeye uriya muhungu abaye amwangije. Luna ndamukunda ku buryo mpora buri gihe mfite ubwoba bw'ubuzima bwe." Hanyuma mu rugo kwa Serge, Luna yahise abwira Serge ati: "Reka ntahe, sinazanywe no guteza ibibazo mu rugo rwanyu." Serge ati: "Reka nguherekeze." Luna ati: "Oya Serge, sigara, sinshaka ko ukomeza guhangana na mama wawe." Serge aramureba aramubwira ati: "Luna, ndaguherekeza." Mukase mu burakari bwinshi yahise avuga ati: "Serge, ntabwo wansuzugura bigeze ahangaha." Ise wa Serge nawe aramubwira ati: "Serge, garukira aho ngaho, umaze kurengera." Serge arahagarara arababwira ati: "Nta muntu n'umwe nasuzuguye, icyo nakoze ni ukubabwiza ukuri." Serge yafashe Luna ikiganza baragenda, Mukase arahindukira abwira umugabo we ati: "Ndizera ko ibi bintu ubibonye kandi ugomba kubikemura." Umugabo ati: "Ushatse kuvuga iki?" Umugore ati: "Serge yamaze gukunda uriya mwanda kandi sinshobora kubyemera." Ku rundi ruhande Serge aherekeje Luna, Luna arahindukira aramubaza ati: "Serge, uriya ni mama wawe?" Serge ati: "Oya, uriya ni umugore wa kabiri papa yashatse, mama yapfuye kera hashize igihe kinini." Luna aramubwira ati: "Ihangane Serge." Luna arongera ati: "Ese ni iki cyamuteye kundakarira kandi nta kibi nigeze nkora?" Serge ati: "Ni uko yabonye ko uri mwiza." Luna nawe aramwitegereza aramubwira ati: "Serge, ubona ndi mwiza?" Serge nawe aramubwira ati: "Uri mwiza Luna, kandi cyane, amaso yawe meza, umubiri ubengerana, inseko idasanzwe, umutuzo n'ubupfura, nibyo byatumye mukadata akurakarira kuko yaketse ko umugabo we ashobora kugukunda." Luna ati: "Ibyo umbwira simbisobanukiwe." Serge araseka aramubwira ati: "Luna, hari ikintu ngira ngo nkwisabire ubugira kabiri." Luna aramubwira ati: "Ndakumva, mbwira." Serge aramubwira ati: "Ikindi gihe nuza hano mu rugo uzajye uza uje gufata ibyo kurya, ntuzongere kumbaririza unshaka cyangwa se ushaka kumenya aho ndi, ndakwinginze." Mukase wa Serge yahise yinjira mu nzu yihuta kandi arakaye cyane, asangamo inshuti ye. Inshuti ye ibonye ukuntu arakaye cyane imubaza icyo abaye, undi nawe ati: "Ndarakaye cyane kubera iriya mbeba yo ku mazi." Inshuti ye iti: "Imbeba ni iyihe?" Undi ati: "Uriya mukobwa utaha ku mwobo wo ku mazi, uburyo Serge yatumye ansuzugura, ntatinye no kunsubiza. Serge yigize umurinzi w'uriya mukobwa, ashobora kuba yaramukunze." Inshuti ye iti: "Ariko wasanga ari impuhwe za Serge zo gufasha uriya mutindi, nta kindi kintu agamije." Mukase ati: "Uriya ni umwanda utazi kwisiga no kwambara, kandi umwanda nta gihe ujya uba mwiza, iteka ryose uhora ari umwanda." Mukase ati: "Ngiye kwiga uburyo kiriya kibazo nakikemurira, kuko mbona ko se nta bushobozi afite bwo kuba yagikemura." Hanyuma Luna yabajije Serge ati: "Kuki udashaka ko nongera kukubaririza cyangwa kugushaka?" Serge ati: "Ngiye kugenda kandi sinzi igihe nzagarukira. Icyiza ni uko warekera aho kuza undeba, utazaba umwanzi wa papa na mukadata, ibyo bizatuma ubona ibiryo bibatunga n'umuryango wawe." Luna yatangiye kurira aramubwira ati: "Serge, igihe cyose utari muri uru rugo sinzigera nza kuhafata ibyo kurya." Serge yamufashe ikiganza aramubwira ati: "Luna, kubera iki wavuze ko unkunda?" Luna nawe ati: "Ni uko ngukunda Serge." Serge nawe ati: "Ariko ntabwo unzi." Luna ati: "Wambwiye ko umuntu ashobora gukunda umuntu kandi atarigeze amumenya, aribwo bwa mbere bahuye." Luna ati: "Ese koko ugiye kugenda Serge?" Serge ati: "Ngiye kugenda Luna, kandi harabura iminsi mike." Luna aramubwira ati: "Serge, ndakwinginze winsiga njyenyine, reka kugenda. Ndagushimiye ko wabanye nanjye, tuzahure mu gice gikurikira, bye bye, ndabakunda."